Haleluya. Dutangiye amateraniro yacu mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Baravuze ngo babiri cyangwa batatu bateraniye mu izina rye abahari. Amen. Duteranye nk'uko ibyanditswe bivuga, kandi duteranye mu izina rye. Duteranye mu izina rya Gatolika, duteranye mu izina ry'Abapolo, duteranye mu izina rya Pentecote, duteranye mu izina rya Adventiste, duteranye mu izina ry'Ababranamiste, ahubwo duteranye mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Amen. Niryo zina twahawe mu isi no mu ijuru tugomba gukirizwamo. Pawulo nawe bageze muri Antiyokiya, abigishwa babonye ko bakwiye kwitwa izina ry'Abakristo. Haleluya. Natwe duteranye nk'uko ibyanditswe bivuga, duteranye mu izina rye, kandi natwe turi Abakristo. Imana yacu ishimwe kandi himbazwe. Turasoma muri Yesaya 41 umurongo wa 13. Niwo nshaka, ariko reka mbere kuwa 8. Ariko Israeli umugaragu wanjye Yakobo natoranyije, urubyaro rwa Aburahamu inshuti yanjye, wewe namagaye nkagukura kumera z'isi no mu mfuruka zayo, nkakubwira nti uri umugaragu wanjye, naragutoranyije sinaguciye. Ntutinye kuko ndi kumwe nawe, ntukihebe kuko ndi Imana yawe, nzajya ngukomeza, ni koko nzajya ngutabara, kandi nzajya nkuramiza ukuboko kw'iburyo, ariko gukiranuka kwanjye. Dore abakurakariye bose bazakorwa n'isoni bamware, abagutonganya bazahinduka ubusa, ndetse bazarimbuka. Abakugisha impaka uzabashaka ubabure, kandi abakurwanya bazahinduka ubusa babe nk'ibitariho. Kuko jyewe Uwiteka Imana yawe nzagufata ukuboko kw'iburyo, nkubwire nti witinya, ndagutabaye. Haleluya. Witinya Yakobo wa munyorogoto we, namwe bagabo b'Abisirayeli nibyo uzagutabara. Niko Uwiteka avuga, kandi ni wowe Uwera wa Isirayeli, umucunguzi wawe. Amen. Turasenga. Buri wese arasenga ishyira imbere y'Umwami, asaba Umwami amanukire kuri aya magambo, agira icyo akora mu bugingo bwacu. Uwiteka Mana ishobora byose, Mana Aburahamu, Mana Isaka, Mana Isirayeli, Mana y'intumwa n'abahanuzi, Mwami tumaze gusoma amagambo yawe, tumaze gusoma mugaragu wawe Yakobo watoranyije ukamukura ku mpera y'isi, umukuye mu rubyaro rwa Aburahamu ukamuha igihugu cy'isezerano. Mwami Mana nzima, Mana ishobora byose, mubwiye amagambo akomeye, mubwiye amagambo meza, mubwiye amagambo yo gukomera kwawe n'imbaraga zawe. Uramubwiye uti ntutinye Yakobo mugaragu wanjye natoranyije, wa munyorogoto we ntutinye. Natwe turi iminyorogoto imbere yawe Mwami, nta kintu tuvuze twarinda, ariko Mwami waradukunda udukura hirya no hino Mwami mu byaha bitandukanye, mu gusenga gutandukanye kw'ibinyoma, mu bigirwamana bitandukanye. Mwami uratuzana, natwe dukeneye amagambo meza nk'aya atubwira ati witinya uzadufasha. Mwami Mana ishobora byose, ndakwinginze kugira ngo umfashe, ndakwinginze kugira ngo Mwami ungirire neza, rwanya ibindwanya, nesha ibinesha. Mwami ibingisha impaka ubikubite hasi mu izina rya Yesu. Mwami Mana nzima, mweretse amateraniro, manuka uzuvugane nawe, manuka yamura imitima y'aba bana bawe gutakira mu izina rya Yesu. Ndirukana Satani n'amadayimoni, ntabwo byatuma ijambo ryawe ritamanuka hano mu izina rya Yesu. Satani sohoka, zindwa mu izina rya Yesu. Genda ugikuzimu, nta mugabane ufite, waraneshejwe. Haleluya. Ngwino Mwami wawe natwe, ngwino Mwami neza, ukomeze kuturinda, ukomeze kudutunganya, ukomeze Mwami kutugirira neza. Amen. Amen.
dusomye amagambo meza hano muri Yesaya yerekana gukomera kw'Imana n'intege nkeya z'abantu. Haleluya. Imana ibwiye Yakobo wetoranyije yamubwira ati witinya ndagutabaye. Umurongo wa 13. Haleluya. Ni nona. Haleluya. Ntabwo ari kuvuga ngo witinya nzagutabara. Imana ivuze, Imana bivuze. Haleluya. Ntabwo Imana ishyira muri fitire, nta nubwo Imana ishyira mu nzage. Imana ivuze ivuga maintenant, ivuga nona. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Imana ibwira Abisirayeli bageze ku nyanja itukura, arababwira ati mwihagararire nona. Haleluya. Murebe agakiza k'Imana yanyu. Haleluya. Imana yashimwe kandi imbaza. Imana ivuze ibigiye kwakomplisa. Haleluya. Nta gukererwa ku Mana. Haleluya. Nta gihe kirekire Imana yivuze iba yavuze, ntabwo ishyira muri fitire. Haleluya. Amen. Haleluya. Witinya ndagutabaye. Muri Bibiliya y'Igifaransa muri Darubini aravuga ngo je t'aide, nzagufasha. Haleluya. Witinya ndagufasha. Haleluya. Imana ihamagaye Yakobo imukura ku mpera y'isi. Haleluya. Iramubwira ati umugaragu wanjye natoranyije. Haleluya. Sinaguciye. Ntutinye kuko ndi kumwe nawe, ntukihebe kuko ndi Imana yawe. Nzajya ngukomeza, ni kuko nzajya ngutabara, kandi nzajya nkuramiza ukuboko kw'iburyo ariko gukiranuka kwanjye. Amen. Abakurakariye bose bazakorwa n'isoni, bamwara bagutonganya bose bazahinduka ubusa ndetse bazarimbuka. Abakugisha impaka uzabashaka ubabure, kandi abakurwanya bazahinduka ubusa babe nk'ibitariho. Haleluya. Kuko jyewe Uwiteka jyewe Uwiteka. Haleluya. Imana yawe, Imana nzagufata ukuboko kw'iburyo. Haleluya. Haleluya. Ihora irambuye ukuboko yiteguye gufata ukuboko kwawe kw'iburyo. Mubwire ni witinya ndagutabara. Haleluya. Witinya Yakobo wa munyorogotowe, namwe bagabo b'Abisirayeli nijye uzagutabara. Haleluya. Nijye ugomba kugutabara. Haleluya. Imana yashimwe kandi imbaza. Igomba kudutabara. Imana ya Yakobo niyo nshaka. Haleluya. Imana ya isezerano Aburahamu yaramubwiye mu Gitangiriro 15 umurongo wa mbere, yamubwiye hanyuma y'ijambo ry'Uwiteka riza kuri Aburahamu mw'iyerekwa riti Aburahamu witinya. Haleluya. Nigenda bigukingira, uzagororerwa ingororano ikomeye. Haleluya. Notre Dieu est notre bouclier. Haleluya. Imana yacu ninga bidukingira. Haleluya. C'est notre protection. Haleluya. Niturengera. Haleluya. Isezerano Aburahamu aramubwira ati witinya, nigenda bigukingira. Amen. Ibyo wakwikingiza byose nizere. Haleluya. Amashuri yawe ntabwo yagukingira, ubwenge bwawe ntabwo bwagukingira, amafaranga yawe ntabwo yagukingira. Hari benshi bakingirwa n'ibyo ngibyo, ariko twebwe Uwiteka niwe ngabidukingira. Haleluya. Muri Genese 22 Daniel 22 nanone arongera akavuga ngo ku murongo wa 15 n'uwa 17, maze marayika w'Uwiteka arongera ahamagara Aburahamu ari mu ijuru aramubwira ati ndirahiye niko Uwiteka avuga, ubwo ungejeje utyo ntunyime umwana wawe w'ikinege, yuko no kuguha umugisha nzaguha umugisha, no kugwiza urubyaro rwawe ruhwane n'inyenyeri zo mu ijuru, kandi ruhwane n'umusenyi wo mu kibaya cy'inyanja. Amen. Kandi ruzahindura amarembo y'ababisha bawe. Amen. Haleluya. Ruzahindura amarembo y'ababisha bawe. Haleluya. Ntabwo abana b'Imana ari abantu baneshwa. Oya. Nta sezerano dufite ryo kugira. Nta sezerano dufite ryo kwirukanwa n'ababisha. Oya. Nta sezerano dufite ryo gufatwa n'ababisha. Oya. Ntaryo dufite isezerano ryo kunesha gusa. Ni victoire, si victoire. Tuva mu kunesha tujya mu kundi. Haleluya. Ntabwo abana b'Imana baneshwa. Haleluya. Amen. Kandi uzahindura amarembo y'ababisha barwo. Haleluya. Ni ukuvuga aho tugeze hose, n'ababyeyi aramubwira ati aho uzakandagiza ikirenge hose ndaguhaye. Haleluya. Ijambo ry'Imana rikongera rikavuga ngo haleluya, ngo rikavuga ngo uko
uwo ni wo murage w'abagaragu b'Uwiteka. Haleluya. Ni ukunesha. Haleluya. Ni ukuva mu bwiza tujya mu bundi. Ni ukwinjira mu gutsinda kugira tuzamuka. Haleluya. Imana ishimwe kandi imbazwe. Nta sezerano ryo kuneshwa dufite isezerano ryo kutaneshwa. Haleluya. Imana ishimwe kandi imbazwe. Imana ibwira Aburahamu ati urubyaro rwawe, haleluya, ruzahindura amarembo y'ababisha barwo, nanjye ndimo. Amena. Haleluya. Nanjye ndimo kuko turi urubyaro rw'Aburahamu mu buryo bw'umwuka. Niba Imana yanesheje Aburahamu ikamubwira ati witinya nigenda bigukingira. Haleluya. Iyo Mana ya data mu kwizera niyo Mana yanjye. Haleluya. Nanjye ningabo nyingira. Imana yashimwe kandi imbazwe. Witegereje urugendo rw'abana b'Isirayeli bava mu Egiputa bagikana. Haleluya. Bahuye n'ibintu byinshi imbere yabo. Haleluya. Babanje guhura na Farawo, ntabwo araboroye, ariko Imana yarababwiye ati imyaka 430 nishira nzabakura muri Egiputa mbajyane mu gihugu cy'isezerano. Amen. Haleluya. Imana irababwira iti nzabakura mu gihugu cy'uburetwa mbajyane mu gihugu cy'isezerano. Igihe kigeze cyo kugira ngo ibakure mu Egiputa, hari amawositaka, hari ibibazo byinshi cyane. Farawo ntabwo yaraboroye, ikiboko cyari kibari hejuru. Bakoraga imirimo y'uburetwa amanywa na nijoro, bahoraga bakubitwa, bahoraga bijujuta, bari très opprimés. Haleluya. Ariko Imana igihe kigeze, haleluya, irababwira ati ngiye kubakura muri iki gihugu. Imbere y'uko basohoka, amen, Imana yari yabanje kohereza Mose. Yaragenda Mose atangira gukoresha imbaraga ze za kimubiri. Akoresheje imbaraga ze za kimubiri afata Umwegiputa wari kubita Umwisirayeli amuhamba mu mucanga, arangira arahunga. Haleluya. Yo ntabwo Imana ikeneye imbaraga za kimuntu mu migambi ya. Amen. Ntabwo Imana ikeneye imbaraga z'umuntu cyangwa se imigambi y'Imana w'umuntu mu gusohoza ibyo yavuze. Oya. Amen. Haleluya. Igihe cyose uzirwanira uzanesha. Igihe cyose uzashaka kugira icyo ukora uzanesha. Haleluya. Ariko nukora igihe kigeze nibwo uzanesha. Haleluya. Mose afata Umwegiputa amuhamba mu mucanga aramwica. Haleluya. Kubera ko Moyize ntabwo igihe cyo kugira ngo acungure Abisirayeli cyari cyageze, nubwo cyari mu gihe, haleluya, haburaga imyaka 40 arangije arahunga. Yahungishijwe n'iki? No kutizera. Yahungishijwe n'iki? N'intege nke. Yahungishijwe n'iki? Nuko atari agashyikira itegeko ry'Imana. Haleluya. Moyize ashaka gushyira ibitekerezo bye muri plan y'Imana, arangije arahunga ajya mu butayu bw'Imidiyani, ajya kuragira umukumbi wa Sebukwejeto. Haleluya. Imana icishaho indi myaka 40 ibona kumugarura. Haleluya. Imugarura yamukuyemo za karate, imugarura yamukuyemo y'amashuri yo mu Egiputa, imugarura asigaranye gakoni konyine. Haleluya. Icyo nicyo gihe Uwiteka yaragiye kwigaragaza. Haleluya. Imana yashimwe kandi imbazwe. Haleluya. Ijambo ry'Imana yatubwiye ngo witinya ndagutabara. Haleluya. Haleluya. Witinya ndagutabara, niryo jambo tuganiraho muri aya mama. Imana yashimwe kandi imbazwe. Mukuramo za karate, mukuramo ibintu byose, irangije iramwohereza. Haleluya. Ntabwo Imana ishobora kohereza umuntu ukirwanirira. Ntabwo Imana ishobora gukoresha umuntu ugifite inarijye. Ntabwo Imana ishobora gukoresha umuntu utamanitse amaboko. Ntabwo Imana ishobora gutabara umuntu utamanitse amaboko. Haleluya. Ariko Moyize Imana amubwira ati genda mu Egiputa ujye kuderivura ubwoko bwanjye. Haleluya. Arangira aravuga ati ndinde wahangara kujya imbere ya Farawo. Haleluya. Ariko cya gihe bwo yaratangiye koresha za karate. Haleluya. Ariko icyo gihe kubera ko Imana yari yamuvunaguye, yari yamumaze mw'inarije, aravuga ati ndinde. Haleluya. Yuzuye uti ndinde wahangara kujya imbere ya cya kibazo. Ndinde wahangara ura bukene bundi imbere. Ndinde wahangara iriya ndwara y'indi imbere. Ndinde. Haleluya. Wahangara biriya bibazo bindi imbere. Ndinde wahangara ziriya ntambara zindi imbere. Ndinde wahangara biriya bintu bindi imbere. Haleluya. Nibwo Imana ugiye kuyibona. Amen. Ijambo ritayimanuka ngo witinya ndagutabara. Amen. Haleluya. Moyize
pris la décision lui-même, il a échoué. Alléluia. Que Moïse afataga icyemezo ku giti cye yaratsinze, ariko igihe Imana yamutumaga yarahunze aravuga ati ndinde wangara kujya imbere ya Farawo. Imana iramubwira ati ikizakubera ikimenyetso nuko uzakura ubwoko bw'Abayisiraheli mu maboko ya Farawo. Alléluia. Fata inkoni yijugunye hasi, ayijugunye hasi hinduka inzoka. Arongera arayifata hinduka ikibando. Alléluia. Mbwira ati fata ikiganza gishyire mu kwaha gihinduka ibemba, gicubijemo cyongera gihinduka nk'icy'umwana. Alléluia. Imana niyo yageze igihe cyo gukora ikwigisha nuko ugomba gukora. Imana yashimwe kandi imbazwe. Alléluia. Witinya ndagutabara. Alléluia. Imana yashimwe kandi imbazwe. Bageze ku nyanja itukura, cyari ikimonstre kinini imbere yabo, cyari ikintu badashobora guhangara, ariko iri jambo nibwo ryari rigiye kugaragara. Rivuga ngo witinya Yakobo, ndagutabara, umugaragu wanjye natoranyije. Alléluia. Imana yashimwe kandi imbazwe. Imana irangije Abayisiraheli bavuza induru, baravuga bati Moyize na Aroni mwatuzanye gupfira muri Egiputa, nta mva zari ziriyo ku buryo twenda gupfira muri ubu butayu. Alléluia. Turemera umugabo twisubira mu Egiputa, turapfuye turashize. Alléluia. Mose arangije arababwira ati mwihagarare gusa. Alléluia. Murebe gutabarwa k'Uwiteka. Alléluia. Nonaha Uwiteka abwira Mose ati bwira Abayisiraheli bakomeze bagenda. Alléluia. Imana yashimwe kandi imbazwe. Afata Yehu ayirambura hejuru y'amazi. Alléluia. Gutabarwa kubakuraho. Alléluia. Witinya ndagutabara. Alléluia. Gutabarwa ni nona. Alléluia. Gutabarwa sejo, gutabarwa ni nona. Il faut croire la parole. Ugomba kwizera ijambo ry'Imana. Amen. Iyo wamaze kwizera ijambo ry'Imana riba ryamaze gusohora. Alléluia. Nimba hari n'Imana yakoreje ariko iba yamaze kubikora mu kwizera. Amen. Imana yashimwe kandi imbazwe. Witinya ndagutabara. Alléluia. Meri rouge yari Mose ikomeye imbere y'Abayisiraheli, ariko yahindutse ubusa mu isegonda rimwe, barangije banyuraho umunsi. Alléluia. Abanyegiputa bose baje n'amagare n'amafarasi babakurikiye. Alléluia. Bikubita mu nyanja, Imana ishyiraho amazi, irangije irahambira ibagiza. Alléluia. Alléluia. Bageze mu butayu bitwa n'inzara n'inyota. Alléluia. Imana ibwira Mose tugenda hariya uvuge. Alléluia. Arangije akubita igitare kivamo amazi, barangije baranywa. Mu butayu nta mazi yarahari, mu butayu hari inzara n'inyota, mu butayu ariko Imana irangije ibaha amazi. Alléluia. Banyuze hose, bahuye n'Abamowabu, bahura n'Abamoni, bahura n'abahanuzi b'ibinyoma nka Balamu. Alléluia. Bahura n'ibibazo bikomeye, bahura n'Abamoni n'Abamowabu, abasambanyi bakomeye. Alléluia. Ariko Imana irangije irabarwanira. Alléluia. Keretse abatumviye nibo baneshejwe, keretse abatumviye nibo bahuye n'igihano cy'Imana. Alléluia. Bagera kuri Yorodani. Alléluia. Imana Yosuwa arangije arababwira ati mwihagararire, bwira abadavi mufate isanduku muyishyire ku bitugu. Alléluia. Bagikandagira mu mazi ku nkombe ya Yorodani. Alléluia. Amazi acikamo kare. Alléluia. Witinya ndagutabara Yakobo. Alléluya. Witinya ndagutabara ni jye Mana yaso. Alléluia. Nagutoranyije mukura ku mpera y'isi, uri umunyogota ariko Alléluia ufite Imana ikomeye. Alléluia. Iyo Mana Yakobo niyo nshaka. Alléluia. Bageze i Yeriko basanga igikuta kirekire ngo Yeriko yari ikinze, bayizenguruka sekifu. Alléluia. Barayizenguruka bavuza trompete, abatari bafite isanduku y'isezerano ku bitugu. Alléluia. Bageze kuri 7e famille ya Yeriko ngo kikubita hasi. Igikuta kinini kinyuraho, gishobora kunyuraho imodoka hejuru. Alléluia. Ariko kiramanuka nawe ugikozeho. Alléluia. Imana yashimwe kandi imbazwe. Witinya Yakobo. Alléluia. Imana yakunze Yakobo, Imana yakunze Isiraheli. Amen. Isiraheli mu buryo bw'umwuka. Alléluia. Nimba abaneshereje nanjye yiteguye kuneshereza. Amen. Nta rimwe yigeze ineshwa Imana yako. Amen. Imana yashimwe kandi imbazwe. Amen. Bageze kuri Ayi basa nk'abatsinzwe kubera Akani yari yariye ku byashinganywe, yari yafashe ku byashinganywe. Barangije baratsindwa, bamaze kumwica nibwo bagiye kuri Ayi barayifata baratsemba. Alléluia. Bahuye n'Abanyakanani, bari abagabo bakomeye. Alléluia. Igihe batumaga abatasi 12, 10 bagarukanye inkuru y'icyamugongo, ariko 2 baraboneka, harimo Kalebu na Yosuwa.
uwiteka azabatugabiza. Haleluya. Tuzabarya mutima, tuzabamira. Haleluya. Nubwo ari ibigabo by'ibisheya, nubwo ari ibigabo by'ibihangane, nubwo ari ibigabo by'intwara. Haleluya. Abagabo b'ibigwari bazanye inkuru y'incamugongo ngo twabageragamo ngo tukamera nk'inzige ngo tukamera nk'inzige, ngo twabarebaga ngo bafite ibitoki 6, ngo bafite ingoma 6, ngo n'ibigabo ngo by'ibinaki, ngo binini cyane, ntabwo twashobora gufata icyo gihugu ngo tugihindure. Uwiteka aravuze ngo nzagutaba. Haleluya. Imana ntabwo abantu batizera. Kutizera bizana igihano. Haleluya. Kutizera birasenya. Haleluya. Kutizera ni ikintu kibi cyane. Imana yavuze. Noneho karibu nasohoye shishi muri nyambaro bahoza abantu bose muceceke musigo. Haleluya. Niko ku gihugu twagitase hari n'ibigabo binini atari kuwiteka. Haleluya. Azabitugabiza tuzabirya mutima. Haleluya. Imana yashimwe kandi. Haleluya. Niyo mpamvu Imana ivuze mugomba kwizera ijambo ryayo. Ntukarebe ibigukikije, ntukarebe ibikuruhije, ntukarebe ibikugoye, ntukarebe muri wenyine, wowe bimenye ko ufite Imana yakobo gusa. Haleluya. Imana yashimwe kandi imbaza. Haleluya. Ibinaki birebire bigabo by'ibisheya. Haleluya. Cyavuyemo ba Goliyati. Haleluya. Imana iri kuvuga ngo witinya ndagutaba. Amen. Haleluya. Ese ni indwara iguteye ubwoba? Ese ni ubukene buguteye ubwoba? Ese ni ibibazo biguteye ubwoba? Nta na kimwe kigomba kugutera ubwoba. Haleluya. Imana ntabwo ikeneye siporo ime pour accomplir sa mission. No. Haleluya. Imana ntikeneye imbaraga za kimuntu zose kugira ngo ibashe gusohoza ibyo yavuze. Yo ubwayo ni igomba kwirwanirira kandi igasohoza ibyo yavuze. Haleluya. Gideyoni yarazi yuko ashobora kurwanisha abasirikare bageze mu bihumbi. Haleluya. Ariko Imana yamubwira ati bajyane ku kagezi mbakugeragereze. Iyo yari impango ya Gideyoni. Haleluya. Yari yatoranyije abantu benshi mu Bisirayeli. Ariko Imana yamubwira ati bajyane ku kagezi mbakugeragereze. Abari bunywesha amata ubashyira ukwawe, abari buje bagize ururimi nk'imbu bashyira ukwawe, abari bupfukame mu mazi bakanga ubashyira ukwawe. Haleluya. Abanywesheje amashyi abantu 300, abandi bose basubira mu rugo. Haleluya. Imana iramubwira iti aba 300 nibo nzakirisha Abayisiraheli mu maboko y'Abamidiya. Haleluya. Dieu n'a pas besoin d'un grand. Ntabwo Imana ikeneye umubare w'abantu benshi. Imana ntikeneye ubwinshi bw'abantu, ntikeneye siporo ime. Haleluya. Avec 300 guerriers Imana yari izi yuko Gideyoni ashobora gukura Abayisiraheli mu buretwa bw'Abamidiya. Haleluya. Imana yashimwe kandi imbaga. Witinya ndagutabaye. Haleluya. Witinya ndagutabaye bamuyorodowe. Haleluya. Wakantu katamenyekana, wakantu kasuzuguritse. Haleluya. Ntabwo ukuye ku mpera y'isi, nubwo utazwi, nubwo udakomeye, ariko ufite Imana ikomeye. Haleluya. Imana yashimwe kandi imbaga. Amen. Haleluya. Amen. Imana yashimwe kandi imbaga. Amen. Imana ntabwo ikeneye ubwinshi bw'abantu. Wumva isezerano yari yarahaye Abisirayeli mu Kuva 23. Ryari isezerano rikomeye. Ibibazo byose bagiye bagira babiterwaga no kutizera. Ariko iyo babaga bizeye Imana yaramanukaga. Kuva 23 umurongo 20 kugera kwa 24. Dore ndatuma marayika imbere yawe akurindire mu nzira kujyanaho nakwiteguriye. Haleluya. Uwo marayika ni Yesu. Umve kondisiyo yabaha. Icyambere mumwitondeho, mumwumvire. Haleluya. Amen. Nimukamugomera kuko atazababarira ibicumuro byanyu, kuko izina ryanjye riri muri mwe. Ariko numwumvira by'ukuri ugakora ibyo nzavuga byose, nanjye nzaba umwanzi w'abanzi bawe n'umubisha w'ababisha bawe. Amen. Kuko marayika wanjye azakujya imbere. Haleluya. Amen. Akakujyana mu bamori. Haleluya. Amen. Byari ibigabo by'Abamori byari bituye mu gihugu cy'i Kanani. Haleluya. N'Abaheti, n'Abaferezi, n'Abanyakanani, n'Abahivi, n'Abayebusi. Iyo yose yari imiryango yo mu burengerazuba bwa Yorodani. Yari yarafashe igihugu cy'isezerano maze nk'abarimbura. Haleluya. Amen. Ntuzikubita imbere y'Imana zabo, ntuzazikorere kandi ntuzagenze nkabo, ahubwo uzabarimbure rwose.
utembagaze inkingi z'amabuye bubatse, kandi muzakorera Uwiteka Imana yanyu, nayo izaha umugisha umutima wawe. Haleluya. Iyo ukoreye Uwiteka nta bukene. Amen. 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 Nta sezerano ry'ubutindi no gukena dufite. Amen. Haleluya. Amen. Imana itanga umugisha w'umutima wawe. Haleluya. Amen. Imana yacimwe kandi imbazwa. Amen. Haleluya. Amen. Nta sezerano ryo gutinda hara dufite. nayo izaha umugisha umutsima wawe n'amazi yawe, kandi nzakura indwara hagati muri mwe. Amen. Haleluya. Amen. Bari bafite isezerano ry'uko nta ndwara bazarwara nubwo banyuze mu butayu, bakanyura muri za sikorupiyo, bakanyura mu nzoka, bakanyura mu bintu bikomeye. Haleluya. Bakicwa n'izuba. Imana yaravuze ngo nta ndwara zazikura muri mwe. Haleluya. Iyo turwaye kenshi burya tuba twagize intege nke, iyo turwaye tuba twagize kwizera guke. Haleluya. Ariko Imana iduha isezerano ryo kutanesha. Haleluya. Imana irarinda, ikarinda ibyacu, ikarinda imibiri yacu. Haleluya. Ikarinda abana bacu, ikaturinda. Ibyo duhura nabyo byose tubiterwa nuko tutizeye, tuba twagiye mu ntege nke. Imana yabaye isezerano avuga ati nzakura indwara hagati muri mwe. Haleluya. Amen. Use Mose yarinze apfa amaze imyaka 120 amaso atarazamo ibiro kuki atarwa. Josué amaze imyaka ingana iki ko atigeze arwa. Kalebu nu. Haleluya. Kalebu afite imyaka 80 yaravuga ati mfite imbaraga nk'izo Mose yantumanye turi Kadeshi Barunea ngo tujye gutata igihugu. Haleluya. Amen. Afite imyaka 40 nibwo Uwiteka yamutumye gutata igihugu. Haleluya. Amen. Imyaka 40 yaravuga ati ndacyafite isambara. Amen. Nitegereje wa musaza wa Frank. Haleluya. Afite imyaka 80 presque n'itanu. Haleluya. Ariko aravuga ati nambara nimwe mfite mu mubiri. Haleluya. Amen. Sekurukwa nukubera iki. Haleluya. Uwiteka. Haleluya. Mutinye Yakobo. Haleluya. Haleluya. Tagutabara. Haleluya. Imana niyo tuyubashye n'imibiri yacu ayirinda. Haleluya. Urwara sida kubera ko agiye gusambana ntabwo wumva. Haleluya. Amen. Ugira indwara umuntu arwaye, nizo ndwara kenshi nizo nakuye mu gihe nizera. Haleluya. Niho nazanduriye. Haleluya. Izi ndwara zose z'ibifu, izi ndwara zose tugenda, izi zose umuntu yazirwaye ari uko atizeye. Igihe tutasengaga nibwo twazandura, ariko igihe tumaze kwizera. Haleluya. Umuntu ashobora gukubita imyaka n'imyaka atongeye no kurwara. Imana yacimwe kandi imbaza. Nta zindi ndwara Imana ikongereraho. Imana yacimwe kandi imbaza. Haleluya. Amen. Kurwara kenshi tubiterwa no kutizera. Haleluya. N'amazi, kandi nzakura indwara hagati muri mwe, mu gihugu cyawe nawe uzavanamo inda. Amen. Kandi agenda ikajya no ku bagore. Haleluya. Amen. kandi igomba kuvamo. Haleluya. Ishobora kuvamo parenkeredite, ishobora kuvamo, ariko ntabwo dufite isezerano y'uko tugomba gukuramo amata. Haleluya. Amen. Nawe uzagumbaha n'umugumba. Haleluya. Amen. Imana ikuraho. Haleluya. Umugore yizeye akaza akizera akakira Yesu, nubwo amaze imyaka 25 mu mugumba, araza agasengerwa mu izina rya Yesu agahita abyara. Amen. Haleluya. Amen. Imana yacimwe kandi imbaga. Nubwo wakwizera barajyanye umwenda wawe ngo bagiye kuwukoreraho ubufindo ngo ntabwo uzabyara, bakaba barajyanye wenda umwambaro wawe w'imbere bakajya kuwumanika ahantu, cyangwa agashumi ko ku mwenda wawe. Jotodi niwe izera Imana ya Yakobo. Haleluya. Haleluya. Ijambo ry'Imana yavuga ngo ntawe uzagumba, nta n'uzakuramo. Amen. Haleluya. Nubwo wajya mu nzu baroze. Haleluya. Ukaba uri umugore uzayibyariramo kandi izavamo. Haleluya. Kubera yuko ari Uwiteka wabivuze, ntawe uzakuramo inda, nta n'uzagumba. Haleluya. Amen. Nubwo ku munsi wawe w'ubukwe abarozi bose bahaguruka bati ntazabyara. Haleluya. Azajya byakuramo inda. Never. Nuba wizeye. Haleluya. Amen. Amwaro baturiye kukurwanya izajya ikiguta
izina rya Yesu. Haleluya. Haleluya. Ntutinye ndagutabara. Haleluya. Witinya ndagutabara. Haleluya. Sigara bibaza akavuga baturiye afite bahe bapfumu uriya afite abahe bakonikoni. Haleluya. Gasanga umukobwa ku munsi w'ubukwe njya mbibona no mu bizera ngo agiye gusasa ngo kuwa gatanu agatakwa urufunguzo umusore ngo igikumba bataza kukiroga. No ntabwo Imana ya Yakobo ntabwo uyizi wowe. Haleluya. Ntabwo uyizi, nta muntu wakiroga. Haleluya. nta ntwaro baciye kukurwanya izagira ikigutwara. Haleluya. Umusore agomba kuryama mu cyumba akabwira umukobwa ati genda uzaza ku munsi w'ubukwe nibwo uzasasa. Haleluya. Haleluya. Nimumubaze ntiyigeze aza gusasa. Namubwiye ntabwo ibyo bishoboka iyo nuko atigeze abimbwira, uretse ko iyo abimbwira ntabwo nari kugenda. Haleluya. Icyumba cyanjye cyari gifunguye kiri libre, buri wese yajyaga nk'uko ashaka. Haleluya. Mfite Imana ya Yakobo. Haleluya. Witinya Yakobo ndagutabara. nta ntwaro baciye kukurwanya izagira ikigutwara. Haleluya. Nzirukana Abamoni, nzirukana Abaferizi, nzirukana Abayebusi, nzirukana Abakananeri, nzirukana abo bantu bose ibyo bigabo by'ibinaki by'ibije nzabyirukana. Haleluya. Ati sinzabirukana uwo mwanya, nzabirukana ruto. Haleluya. Imana yakishime kandi himba. Amen. Mu gihugu cyawe ntawe uzavanamo inda, ntawe uzagumbaha. Umubare w'iminsi yawe nzawusohoza udakenyutse. Gukenyuka. Haleluya. Kuri mwana w'Imana. Haleluya. Nubwo umuryango wanyu waba ukenyuka, niwizera Imana ya Yakobo uzakurwa mu muryango. Haleluya. Kuko ibyanditswe biri kuvuga ngo iyo umuntu ari muri Kristo aba yaracyaremwe gishya. Haleluya. Si nyir'uwa runaka, si nyir'umusinga, si nyir'umunyiginya, si nyir'umuzigawa, si nyir'umutwa, si nyir'umututsi, si nyir'umuhutu. Haleluya. Kristo. Haleluya. Ntabwo nzakenyuka. Izo karamu n'izindebe, ibyo ngibyo byakira n'ibindebe, ibyo basukuza bagendeyemo n'ibindeba, niba baradutanze muri Nyabingi, niba baradutanze mu Manywa, ntabwo ibyo bindeba. Haleluya. Ntabwo ngomba gukenyuka. Haleluya. Nubwo abahungu b'iwacu baba badashaka, njye nzashaka. Haleluya. Nubwo abakobwa b'iwacu baba bagumirwa, njye nzashaka. Haleluya. Kubera ko ari Uwiteka, kubera ko nizeye iki Imana ya Yakobo. Witinya ndagutabara. Haleluya. Imana yacishimwe kandi himbaza. Haleluya. Mugomba kwizera. Nzohereza igitinyiro cyanjye kikujya imbere. Ntabwo umwana w'Imana hari umuntu ugenda arabera, agomba kugenda afite igitinyiro. Abantu bose bakajya bakubitaho ijisho. Hano mu rubyaro rwa Yakobo bagakubitaho ijisho. Mu rubyaro rwa Yakobo mwakinira hano, ariko hano ntabwo mugomba kuhakinira. Igitinyiro cy'Uwiteka kituza. Haleluya. Umuntu aba akiryama ngo akangwe ngo n'ipusi ngo iravuze. Haleluya. Akangwe ngo n'igihunya kiravuze. Wakishize tukakizana ahubwo tukakirya nimba ari mu tukagikaranga tukakimira. Haleluya. Imana yashimwe kandi himbaza. Iyo pusi nimba ufite na peti uyifata iri kuboroga uyibaga uyirye. Haleluya. Biri kuba ngo witinye ndagutabara. Haleluya. Kumva ipusi ngo igikuba cyakitse, ukumva ngo uturanye n'abarozi, ngo ufite ubwoba ngo uzapfa, witwa n'iki? Haleluya. Biri kuvuga ngo nzabirukana, nzakujya imbere, nzagutabara. Nirukana Abamoni n'Abaferizi n'Abayebusi n'Abakananeri bose. Igihugu cyose uzajyamo nta muntu uzaguhagarara imbere mu kubaho kwawe kose. Haleluya. Imana yacishimwe kandi himbaza. Nukuwayo Dieu de Jacob. Haleluya. Twizera Imana ya Yakobo. Haleluya. Imana yacishimwe kandi himbaza. Nzagira ubwoba ari uko nakoshereje Uwiteka, ariko igihe nzi ko ntakoshereje Uwiteka, no fear. Amen. Imana yacishimwe kandi himbaza. Haleluya. Aho muzakandagiza ikirenge hose ndabaha. Haleluya. Igihugu cy'Abanyakanani, igihugu cy'Abayebusi, igihugu cy'Abayebusi bose ndakibaha. Haleluya. Bahera kuri Yorodani kuzagera kuri Efurata. Haleluya. Hose ndahabaha. Haleluya. Josuwe hose arafasha arangije abagabanya kiriya gihugu cyose. Imiryango 12 yose
we hirya ya Yorodani hari imiryango itatu, indi icyenda yose iri muri west ya Yorodani. Haleluya. Imana ishimwe kandi imbaho. Nk'uko Uwiteka yabibabwiye byose byarasohoye. Uwapfuye cyangwa se akagira ibibazo n'utizera. Kutizera bimeze nko gusenga ibishushanyo cyangwa gusenga terafime. Haleluya. Kutizera bimeze nk'icyaha cy'ubupfumu. Haleluya. Iyo umuntu yizeye, haleluya, abari mu masezerano akomeye n'Imana. Amen. Imana ishimwe kandi imbaho. Amen. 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 Mariko, tujye mu isezerano rishya. Mariko 4. Mariko 4:35 kujya kuri 40. Kuri uwo munsi bugorobye arababwira ati twambuke tujye hakurya. Haleluya. Amen. Yesu niwe wavuze ngo twambuke tujye hakurya. Imana itanze direction iri claire. Yesu yaraberetse ko bagomba kujya Dorotrebo, bakambuka bakajya kuri hakurya y'inyanja. Haleluya. Amen. Imana ivuze ibivuze. Haleluya. Ariko Satani nawe arahaguruka. Haleluya. Nk'uko bakuye mu Egiputa, haleluya, igomba kubajyana i Kanani. C'était l'ordre de Dieu. Hano Yesu yarafashe ubwato aravuga ati twambuke tujye hakurya. Haleluya. Imana yaritegetse. Bratse wumva. Kuri uwo basiga abantu bamujyana mu bwato yahozemo, kandi hari n'andi mato hamwe nabwo, kuko ishuheri y'umuyaga iraza, umuraba wisuka mu bwato bigeze aho bwenda kurengera. Haleluya. Iyo Imana ivuze ikaguha isezerano, ntugire ngo uzagenda mu munezero gusa, hazaza intambara. Haleluya. Uyu muraba wahagurukijwe nuko Yesu avuze ngo twambuke tujye hakurya. Amen. Haleluya. Ariko wari umuraba ugomba gupima kwizera. Amen. Yarasinziriye aryamye bwerekeza, yiseguye umusego. Baramukangura baramubaza bati mwigisha, ntubyitaye ko tugiye gupfa? Dieu n'aime pas l'incrédulité. Amen. Imana ntabwo ikunda kutizera. Amen. Haleluya. Umwigisha arisinziriye, ariko yari yavuze ngo twambuke tujye hakurya. Iyo tesi Amen. bagomba kugera hakurya. Amen. Haleluya. Amen. Twambuke tujye hakurya biba byamaze gukoreka. Amen. Haleluya. Twambuke tujye hakurya biba byamaze gukoreka. Amen. Imana ikubwiye ngo biba byarangiye. Ibyo wahura nabyo mu nzira byose genda ugira uti Amen. Amen. kwigiza Imana yavuze ndagera. Haleluya. Amen. Yesu alondorotre bo arangije arisinzira, yijyana ubwerekeza yisegura umusego. Haleluya. Ariko abigishwa bafatwa n'incredulité. Haleluya. Bafatwa no kutizera. Mwigisha n'ubyitaho kuko tugiye gupfa. Wikangura umwigisha mweke yijyanye. We yavuze ngo tujye hakurya. Haleluya. Wumve ko Yesu bitamushimishije. Akangutsa cyaha umuyaga, abwira inyanja ati cece kutuza. Umuyaga uratuza, inyanja iratungana rwose. Arababaza ati niki kibateye ubwoba? Ntimurize. Haleluya. Amen. Baratinya cyane baravuga bati mbega uyu ni muntu ki utuma umuyaga n'inyanja bimwumvira? Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. C'est lui qui a créé l'océan. Amen. Wari wararemye inyanja. Haleluya. Inyanja agomba kumwumvira. Nimba avuze ngo along l'autre bord, tujye ku nkombe yo hakurya. Haleluya. Amen. Seke arisiri ko bagerayo. Ibyo abona byo mu nzira. Haleluya. Arakoresha itegeko. Haleluya. Amen. Imena Saloma aravuga ati ceceka inyanja tuza. Haleluya. Haleluya. Inyanja iratuza iramwumvira. Abigishwa bose barakanaguza baravuga bati uyu ni muntu ki n'inyanja yumvira. Haleluya. Ariko iyo bagendera mu kwizera byari kwizunguza bikagezaho bigahagarara, kubera ko bari bari kumwe na Createur. Imana ivuze ngo tuzazamuka. Amina. Haleluya. Imana ivuze uzubaka. Imana ivuze uzashaka. Imana ivuze uziga. Ibyo wahura nabyo mu nzira byose wowe watumvira gusa,
isezerano ry'Uwiteka. Amen. Witinya Yakobo agutabaye. Haleluya. Amen. Witinya ndagutabaye. Nubwo mu nzira hari ibigeragezo, nubwo mu nzira hari ibibazo, nubwo mu nzira hari ingorane, nubwo mu nzira hari ibikomeye, gendera kuri iryo jambo rivuga ngo witinya ndagutabaye. Amen. Haleluya. Amen. Imena sarufa amazi arahagarara. Haleluya. Amen. borangije barareba. Haleluya. Imana kimwe kandi imbazo. Imana iguhaye direction. Imana ikubwiye ko ugomba kugendera mu ijambo ryayo. Imana ivuze yuko bizagenda gutya na gutya. Ibivuga yuko utazahura n'intambara. Uzahura n'intambara, uzahura n'ibibazo, uzahura n'ibikomeye, uzahura n'ibikugerageza, uzahura n'ibikurwanya, uzahura n'ibiri mu nzira bigenda byitambika imbere yawe. Ariko ugendera ku ijambo rivuga ngo witinya ndagutabara. Amen. Semena ni nona. Haleluya. Amen. Imana yashimwe kandi imbazo. Amen. Amen. Yesu ntiyanejejwe no kutizera kw'abigishwa. Yesu ntiyanejejwe no kwivanira kwabo. Yesu ntiyanejejwe n'induru yabo. Haleluya. Haleluya. Imana yashimwe kandi imbazo. Ariko niyo gihe kigeze kubera ko dushobora kuba abanyantege nke, arenterivena. Haleluya. Arenterivena akavuga ati ceceka wanyanja. Haleluya. Nawe nugera no mu bibazo, kwizera wenda ko wawe guke, uzinjire mu masengesho. Uzagera mu masengesho uvuga uti mwami ntabara. Mwami ndengera, mwami birakomeye. Haleluya. Imana yashimwe kandi imbazo. Azenterivena. Haleluya. Ariko hari ababasha kugera mu bibazo bagatuza kandi bagaceceka bikarinda byijya. Imana yashimwe kandi imbazo. Wagwa kwizera nk'uko ari muri Yesu. Haleluya. Imana yiteguye gucecekesha ibintu byose bikugenda. Imana yiteguye gucecekesha ibikuruhije byose. Imana yiteguye gucecekesha ibikutugoye byose. Imana yiteguye guturisha inyanja yose turi imbere. Haleluya. Imana kamije inyanja itukura yiteguye no gukuraho ibyaha. Yiteguye gukuraho ibyaha. Imana kamije Yorodani yiteguye gukuraho amabusitani yose. Imana kubise igikuta kiriko hasi yiteguye gukubita ibyo bikugarije. Kabisiba ngo ukabona ko bitigeze no kuba. Imana yashimwe kandi imbazo. Matayo 28 umurongo 18. Witinya ndagutabaye. Matayo 28 umurongo 18. Haleluya. Kuko nuko Yesu arabegera avugana n'abati nahawe ubutware bwose mu ijuru no mu isi. Haleluya. Haleluya. Tout pouvoir m'a été donné sur la terre et au ciel. Haleluya. Nahawe ubutware bwose mu ijuru no mu isi. Haleluya. Zaba ari imbaraga z'amadayimoni zigenda hejuru. Haleluya. Nous avons la silence. Haleluya. Dufite silence. Haleluya. Nubwo baba abakonikoni ngo bamwe baguruka. Haleluya. Tout pouvoir lui a été donné. Haleluya. Ubushobozi bwose n'imbaraga byaramuhawe. Haleluya. Imana yashimwe kandi imbazo. Haba mu isi. Haleluya. Baba ari abantu, zaba ari imbaraga za kimuntu, baba byaba ari ibikomeye, byaba ari ibihangange. Haleluya. Tout pouvoir appartient à Jésus. Haleluya. Imbaraga zose ni iza Yesu. Kumve ko natwe yaziduha. Yohana 19 umurongo wa 30. Yesu amaze gusoma iyo vinde aravuga ati birarangiye. Haleluya. Byabahetamishaga, byabunamishaga indwara, ubukene, ibyaha byose birarangiye. Haleluya. Yabihemuye ku musaraba byitwa. Haleluya. Arabisibanga. Haleluya. Aravuga ati tout est accompli. Byose birasohoye. Haleluya. Luka 10:19. Luka 10 umurongo wa 19. Dore mbahaye ubutware. Haleluya. Ya pouvoir yo hejuru no hasi. Haleluya. Nakora iduha. Dore mbahaye ubutware bwo kujya mu kandagira inzoka. Haleluya. Na scorpion n'imbaraga
z'umwanzi zose kandi nta kintu kizagira icyo kibatwara rwose. Haleluya, haleluya, dufite ubutware bwo kugenda hejuru y'inzoka na sikorupiyo. Haleluya, haleluya, nta kintu kizagira icyo kibatwara rwose. Haleluya, ijambo ry'Imana riri kuvuga muri Zaburi ngo nzabarinda na mugiga igenda mu mwijima. Haleluya, niyo yaba ari indwara nk'uko barimo bavuga ngo Ebola, abantu bose bakababuza kuramukanya, bakabuza abantu kujya mu gihugu runaka. Haleluya, si niba uwo mu rubyaro rwako, haleluya, ukaba wizera ijambo ry'Imana, ntacyo Ebola izagukora. Haleluya, mugiga wenda niyo yari iriho icyo gihe, ubu hari kuza ibibara nk'ibyo ngibyo by'ibyaduka nka Ebola. Haleluya, Imana ivuze ngo genda, ntabwo Ebola yagufata mu izina rya Yesu. Haleluya, Imana kimwe kandi imbaza. Duhawe ubutware bwo kujya dukanagira inzoka na sikorupiyo n'imbaraga z'umwanzi zose. Haleluya, izo zose n'imbaraga z'umwanzi. Haleluya, amen. Ugomba kugenda mu nzira vuga ngo abantese reka cyane ngo birana bikandagira, reka cyane bikandagira. Haleluya, genda mu izina rya Yesu. Haleluya, amina. Genda mu rubyaro rwa Yakobo. Haleluya, genda mu rubyaro rwa Aburahamu. Haleluya, ijambo ry'Imana ryabwiye Aburahamu urubyaro rwa ruzahindura amarembo y'abishaba. Amina, byo banteze mu nzira ntibinde. Amen, ngo kugenda ndarana. Haleluya, amen. Imana kimwe kandi imbaza, agenda muri asiranse y'ijambo ry'Imana. Haleluya, agenda muri asiranse muri Yesu. Haleluya, hari umusaza umwe twagiye gusura mu bitaro yakoze impanuka, arangije turamubaza ati mituweli yawe irihe muze, aratubwira ati mituweli tangeze. Ati mituweli iri muri Yesu. Si bibi gushaka mituweli, ariko numvise ansubizanyije kwizera gukomeye. Haleluya, amen. Wizeye Yesu byose birashoboka. Haleluya, ariko mituweli no kwishaka ni byiza, kwishaka rwose ni byiza, ariko mituweli ya nyayo iri muri Yesu. Haleluya, asiranse ya nyayo iri muri Yesu. Haleluya, medipra na accessoire hari ditashobora, mituweli isanzwe hari ditashobora, sorasi hari ditashobora, RSSB hari ditashobora, koje hari ditashobora. Haleluya, ariko le vrai assurance est en Jésus. Haleluya, assurance iri muri Yesu. Haleluya, witinya ndagutabara. Haleluya, niyo ngabidukingira. Haleluya, niyo ngabikomeye. Haleluya, niyo ngabiruta radiant. Haleluya, niyo ngabiruta medipra, niyo ngabiruta mituweli. Haleluya, haleluya, le vrai assurance est en Jésus. Amen, assurance iri muri Yesu. Witinya ndagutabara, ugendera mu iryo jambo, ugendera mu kunesha, ugendera mu gutsinda, ugendera mu mbaraga, ugendera mu Haleluya, Imana kishimwe kandi imbaza. Amen, haleluya, amen. Tumva mfashijwe nawe. Amen, amen. Abatesalonike ba mbere icyo bitara. Icyo bitanu umurongo wa 22 kugera kwa 25. Mwirinde igisa n'ikibi cyose, Imana y'amahoro ireze rwose. Haleluya, notre Dieu est un Dieu de paix. Haleluya, nitwirinde icyaha cyose. Haleluya, Imana y'amahoro izatweza. Imana yacu ni Imana y'amahoro. Haleluya, Dieu nous a appelés pour être en paix. Imana duhamagariye kugira ngo tube mu mahoro. Haleluya, ibigeragezo tugomba kubicecekesha mu izina rya Yesu, tukagumana amahoro yacu. Haleluya, ntabwo imibiri yacu igomba kuba indiri y'indwara. Oya, ni Imana y'amahoro. Haleluya, Imana yacu itweza, igomba kutweza mu mwuka, ikatweza mu bugingo, ikatweza n'inyuma. Yesu ntabwo yadukijije ibyaha gusa, dukijije memu n'indwara. Amen, amen. Imana yashimwe kandi imbaga, dukijije n'indwara. Amen, amen. Imana y'amahoro ibeze rwose, kandi mwebwe ubwanyu n'umwuka wanyu n'ubugingo n'umubiri byose birarindwe. Amen, haleluya. Dieu doit nous protéger, gomba kuturinda.
Haleluya. Katurinda wa mubi kugira ngo atadukoraho. Birarindwe. Haleluya. Amen. Bitazabaho umugayo bw'umwami wacu Yesu Kristo azaza. Ibahamagara niyo kwizerwa no kubikora izabikora. Tugomba kwizera Imana ifite imbaraga. Haleluya. Tugomba kwizera Imana y'amahoro. Imana y'amahoro igomba natwe kuduha amahoro. Haleluya. Imibiri yacu ikagubwa neza. Haleluya. Tukabaho mu mahoro, tuyubaha, tumeze neza, tudatinya. Haleluya. Imana ishimwe kandi himbazwe. Hano wa mbere ibice bine 16 kugera ku 18. Natwe twamenye kandi twizeye urukundo Imana idukunda. Imana ni urukundo kandi uguma mu rukundo aguma mu mwana mu Mana. Imana ikaguma muri we. Ibyo nibyo bimaze gutunganya rwose urukundo muri twe kugira ngo tuzatinyuke ku munsi w'amateka. Kuko ariko turi muri iyi si. Haleluya. Amen. Mu rukundo ni harimo ubwoba. Amen. Mu rukundo rwuzuye. Urukundo rwuzuye nta byaha birimo. Mu rukundo rwuzuye harimo kumvira. C'est l'amour de la vérité. N'urukundo rwo gukunda ukuri. Mu rukundo ni harimo ubwoba, ahubwo urukundo rutunganye rwose rumana ubwoba. Kuko ubwoba buzana igihano. Kuko ubwoba c'est l'incrédulité. L'incrédulité amène le châtiment. Haleluya. Kandi ufite ubwoba ntiyari yashyikira urukundo rutunganye rwose. Haleluya. Imana ishimwe kandi himbazwe. Amen. Amen. Turangize mu Baroma 10:11. Kuko ibyanditswe bivuga biti umwizera wese ntazakorwa n'isoni. Amen. Nakaverse gato cyane ariko keza. Haleluya. Amen. Umwizera wese ntazajya musubiremo umwizera wese ntazakorwa n'isoni. Haleluya. Umwizera wese ntazakorwa n'isoni. Inde Yesu. Haleluya. Haleluya. Hasoni. Haleluya. Hasoni tuzakorwa. Witinya tagutabara. Nubwo ibikomeye ari byinshi, nubwo intambara ari nyinshi, nubwo iri munsi ari byinshi, nubwo ibikurwanya ari byinshi, nubwo ibikubangamira ari byinshi, ariko ijambo riravuze ngo witinya tagutabara. Semena ninona. Haleluya. Witinya ndagutabara. Haleluya. Hawamwiringiye uzakorwa n'isoni. Hawamwizeye uzakorwa n'isoni. Witinya Yakobo ndagutabara. Haleluya. Imana ishimwe kandi himbazwe. Tugeze ku musozo w'igiterane cyacu. Reka twishyire imbere y'Imana dusenge, dusabe Imana twongere kwizera. Haleluya. Twongere kwizera aho twari dufite intege nke hose, ijambo turifate turishyire mu mitima yacu. Dusenge kugira ngo Imana twongere kwizera, kugira ngo tubashe kwinezeza. Kugira ngo Imana ivuga ngo utizera ntibishoboka ko yinezeza. Ibibazo byose Abisirayeli banyuzemo, ibyo bagiye bahura nabyo, uwabigwagamo n'utabaga yizeye, ariko wabaga wizeye wese nta kibazo yagiye. Haleluya. Buri wese